What?
Tchau, Luiz! Lupe! O cara é assim, ó! O cara é assim, ó!
sommet. Sous-titrage Société Radio-Canada.
Yeah.
tuje mu Rwanda rw'abami igice cya makumyabiri na kabiri tukomeza kwiyoborana tujya gutegura ikiganiro za jangarama kandi abasiriya na Israel bamara imyaka itatu batarwana ariko mu mwaka wa gatatu nibwo Yehoshafati umwami w'Abayuda yamaze asanga umwami w'Abisirayeli umwami w'Abisirayeli abwira abagaragu ati harya muzi ko yaba Kigali yacu yarahaje kandi ntitwicecekere tukaba turakuye mu maboko y'umwami w'Isiriya bukeye abwira Yehoshafati ati mbese twatabana na mu Kigali yacu Yehoshafati asubiza umwami w'Abisirayeli ati tuzatabarana kuwitabarira n'ingabo zanjye n'ingabo zawe n'amafarashi yanjye n'ayawe Yehoshafati abwira umwami w'Abisirayeli ati ndakwinginze ubanze ugishe ijambo ry'Uwiteka inama nuko umwami w'Abisirayeli ateranya abahanuzi arababaza n'amagana ye arababaza ati tabare na mu Kigali yacu cyangwa se ndore aramusubiza ati tabara kuko Uwiteka azabaguza umwami ariko Yehoshafati arabaza ati mbese nawe wakoze Uwiteka kuri hano ngo tumubaze umwami w'Abisirayeli aramusubiza ati umwami w'Abisirayeli asubiza Yehoshafati ati ndakubwira umugabo twabasha kugisha Uwiteka inama ariko nyamwana kuko atamanurira ibyiza keretse ibindi uwo ni Mikaya mwene Imuri Yehoshafati aramusubiza ati mwami wivuge utyo nuko umwami w'Abisirayeli ahamagara gutwara arakubwira ati uhobye uzane Mikaya mwene Imuri kandi umwami w'Abisirayeli na Yehoshafati umwami w'Abayuda bari bicaye ku ntebe z'ubwami umwami wese akwiye bambaye imyambaro yawe y'ubwami bari gukarabana ku irembo ry'i Samariya abahanuzi bose bahanurira imbere yabo Sedekiya mwene Kenani yicurishiriza amahembe y'icyuma aravuga ati Uwiteka yaravuze ngo aya mahembe uzayakubitisha Abasiriya kugeza aho bazashira n'ahandi bahanuzi bose bahanura batyo batitabara ruteri na mutigeri yazi uragirisha kuko Uwiteka azahaguriza umwami maze ingurube yari ikwiye guhamagara Mikaya iramubwira iti dore abahanuzi bahuje amagambo ahumuriza umwami ahanuriye umwami byinshi ndakwinginze amagambo yawe abe nk'ayawe uvuge byinshi ngira ngo ugarukire kugira ngo ugarukire asubire umwuka wo kumva ntugira urebe ubwirizije wowe wandekere Yesu w'Imana uramenye abandi bawe
Kana tumeshe zipa